Murakoze nanone muri aka kanya ndi kumwe n'umuvandimwe wacu Patience. Patience. Umeze neza, Patience? Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Nizeye ko ibyo turi buganire hari benshi biri bufashe. Ya, ese Patience, aho wakira agakiza cyangwa se igihe wamenye Yesu Kristo, ni izihe ngorane cyangwa se ni izihe obstacles wagiye uhura nazo? Ese wabashije kuzovercominga gute, cyangwa se ni gute ugenda uzovercominga kugira ngo ugume muri iyo nzira y'agakiza cyangwa se wo gutakaza amahirwe wahawe kumenya Yesu Kristo? Okay, murakoze. Okay, ibibazo bya mbere njye nahuye nabyo, obstacles, ni ukugira nyine kubona umwanya wo gusenga jyenyine, ndi jyenyine, nta bandi bantu turi kumwe nyine, urumva? Yego. Yego, gufata umwanya wo gusenga. Ikindi ni ugutinyuka kubwira abantu nyine, kubwira abantu Yesu, nyine kuba nyine nkababwira ibintu byose, ibyiza bye. Ah, yego, urumva iki iyi nuza ukuntu nabyovercominze, nagiye nyine nsenga nsaba Imana imbaraga byose ngo ibishobozemo, mbishobore nyine, njyewe mbohoka nyine nsenge atari ko ndi kumwe n'abantu, gufata umwanya wanjye jyenyine. Ikindi ni ukubohoka nyine, kutagira ubwoba n'isoni zo kuvuga Yesu mu bantu, kuko nta nabigeze agira ubwoba bwo kudupfira imbere y'abantu. Patience, urakoze cyane. Nese Patience, hari nk'abakristo, sibyo, cyangwa urubyiruko rufite inyota yo kumenya Yesu Kristo, cyangwa se rwumva hari desire rufite yo kuba tukanira intambwe, njye gusenga, nyurane n'abandi, nsome ijambo ry'Imana, ariko ugasanga bafite byinshi byinshi bibaca intege: family, akazi bakora, pressure y'inshuti zabo ndetse n'ibindi. Ese abo bantu bari muri iyo situation wabafasha iki? Ikintu nabafasha ni ukubabwira muri Yesu n'izo nshuti ushaka wazibona. Yego, n'ako kazi gashobora kuba nyine Imana itanga, Yesu itanga byose, ibyo ushaka byose washakiye mu isi no muri Yesu wabibona. Rero icyo nakubwira ni ukubaho ukaza pe, muri Yesu harimo byose, n'ibindi byose waburiye hanze byose wabibona muri Kristo. Patience, urakoze cyane. Ese muri Bible, ujya usoma ijambo ry'Imana? Yego. Ninde role model cyangwa se umuntu ufatira nk'icyitegererezo muri Bible? Okay, ni benshi, ariko navuga wenda nka Mose. Mose nyine yumviraga Imana cyane, yumviraga Imana, kandi icyo byamukizaga mu kumvira Imana, byamukizaga bikamufasha n'ibindi. Mose niwe navuga nk'icyitegererezo cyanjye. Patience, wakoze kubana natwe. Imana iguhe umugisha. Cyane, murakoze. Murakoze cyane.